Muri amahoro mwese abateze amatwi Rugigana Kiyonga Official. Nimugire amahoro n'amahirwe kandi muhorane Imana, mugire ubuzima buzira umuze. Imana igikomeza kubaha umugisha kandi barinde. Nibyo mbifuriza nk'uko nanjye mbyifuza. Uyu munsi rero ngiye kubagezaho umwandiko nganagitekerezo witwa Umuhinzi n'abana be. Umuhinzi w'umukungu agiye gupfa, yahamagaye abana be abashyira ahiherereye, kuko yari afite ibanga rikomeye yashakaga kubabwira. Ati: "Bana banjye, mbaraze imirima yanjye, ariko muramenye ntimuzayigurishe kuko yihishemo ubukungu bwinshi. Cyakora sinzi uruhande buherereyemo. Muzakwikire amasuka muyirime, muyitabire, muyiteremo imyaka yose, muzagera kuri ubwo bukungu." Uwo mubyeyi amaze gusaza, abahungu be bafata amasuka, maze si uguhinga, isambu yose barayitaganyura, bibwira ko bazasangamo izahabu cyangwa amafaranga menshi. Aho babuze bwa bukungu bakahatera imyaka cyangwa se ibiti birimo ibyera imbuto ziribwa. Iyo mirima bayihinze neza, bayihingana umwete, maze si ukwera. Basarura imyaka, bahunika ibigega, birabasaguka. Bubaka n'ibindi, barakira karahava. Nibwo bwa bukungu se yari yarababwiye. Natwe rero duhagurukire gukora, dukoresha amaboko, ariko ubu hiyongeremo no gukoresha ubwonko cyangwa umutwe, by the way, nako nkanagemo. Umurimo ni wo soko y'ubukire, kandi iyo ukoze neza utera ibyishimo. Ibyo nifuza ko bimbaho namwe nibyo nifuza, ibyiza gusa namwe nibyo mbifuriza. Mugire amahoro, Imana ibarinde.